wumvishe ndi kuvuga iki. Mama wawe yambwiye ngo abakiriya bawe bose nibagaruka hano babwire yuko udahari. None uraje witeretse aho nk'akavaze k'abana cyangwa akabibero k'abana. Wait. Ese wahageze amahoro? Oya, nabonye nyaza. Ngo wagize ute? Ndamufata mwambika ipingu mutwara. Nanjye ubwo nicyo biri ko. Nese ko wabikubwiye. Rwambwiye ndabwo murabajwa muri kwiba ndaje mbafate. Ngo tufate ndi cyane. Ngo sawa ngaho ngo nuza turavuga. Vango wabaye igitego joro rero. Yanteye inda. Ntumbwire. Mbonye ngiye kwibyarira iwacu rero. Ndavuga ntishwi. Gusa nyine hari udufaranga nari mfite ndashaka gutuma dukoresha ubukwe. We nagufreezinga nari. Ese ngaho ya mwananzi waburende. Bro, ngiye kutarenza bizi. Kandi wananzi bro. None baza gutwa wajye wasiraje. Nano bamenya muri nyine yatateka igiti. Ntaguba. Witateka igiti. Bya n'ucaba. Uzi ko nabigenza aka green screen. Ahantu ari akazuka cyangwa hari inzovu. Bazanga no portrait. Kiba haya ndihe. Ko nari ndi ha. Nzi ko narigiyemo. Ngero ubona. Yaro n'ucaba. Mukajya uzamusumbuye ibintu urahaguma. Umva. Bayane yaje Bambaye gumva. Erega aba content creator babaye benshi. Babaye benshi cyakoze. Arubanye cyangwa benda. Rero mpamvu nkabisaba kubwira ati rero mu gihe tutarasohora filime. Ubundi tuzakwemera. Rero oya izi ngoro zisohoka nyuma ya filime. abende sene inyuma ya filime ntabwo ari ngombwa. Wino tugira iyi mu filime. Bamaze kwinjira na kishona amakombe bishataje. Usanga no kwigera. Ngomba osnaduwa. Oya mba. Mana we. It's okay. Ariko amagabo ari itegure sene nyinshi azirimo inshingano zo ashaka undi muntu aba azihari. Karukoro kagenda gatugura. Mwebwe muri bifaru mwongere iminota Niba byagoranye tuba turi gushutingira mu mvura. None ikintu gitangaje kuva nabaho nibwo bwa mbere nabona sound man bamutwikiriye. Nibwo bwa mbere nabibona. Mamanya bade. Bikwaye. Bien. Uko bien. Iko bien sana. Hii filme ni banaita jina gani? Jina hii filme inaitwa Indian Hood. Indian Hood means what? Means ni kule ni kukule. Eh. Nuko irungana yako none namwe se. Iseko nashonga. Wareba no muntu itaka kuba waje cyangwa yimana bati. Twagiye. Dukore. Uyu nguyu ahagaze gutya nyine aracyafite umuhari hanyuma araza kumutuka ariko namara kumutuka inyuma baraganira bati. Wakigira na rugwafite. Ya ruguru. Hanyuma Ami tendance yawe nibe gutya ibe gutya. Wewe kamera yawe ni iyi ariko ifite foto. Sawa kwagiye. Wewe mtura. Recording. Inoti 5 ni. Okay, twagiye none. Sene ya episode ya 3 sene ya 6. Action. Sene ya 3 episode ya 6. Action. Bitte kandi mu rwego rwo nanone
Ufatira inyuma. Ni gute mubwira ko ntabwo ari ariko ndi wamusaza ko nakwiye umwana wanjye mu by'ukuri bibisha uko mutangana bibisha bibisha n'urugero rwawe ku buryo wahiteye kuza gutera ifaranga ako namusanze ntabwo ari ku iseta yabo iyo seta iyo umuntu ayigezeho aba yabaye mukuru nimba wanabyitiranyanga ubihagarike sibyo Imana yagira neza ititaye kuri pastor Kamuja wanyu ugakiza bibishi ukuri kumwanze bari muri ya pastor rwose ko Pastor Kamoja ari umunyarusizi iwanyu akaba ari iriya mu nce z'iburasirazuba. Pastor Kamoja wasengeraga mu itorero ry'isi uriya dufitanye amateka mazima hari umuntu wishonisha ubu ntabwo ndi umwanya nyuma waho ngaho ubu boho tukavuga ikibazo twe niba yagira cyangwa se niba ari ibyo muzima tumeze inzira rwose batangiye nta ndirimbo y'amumva baririmba neza ni muri bibiliya ni mu rusengero gusenga kwawe no kudasenga kwawe uretse ko ngiye nifuza ko wasengera n'abantu ariko ubu ndabibonye nyine hari icyo utanyeretse se komeza ibyawe nk'uko komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza narasenga uri kumwe. Hold. uzanireza imirima uzansabira ijuru uzana imodoka ugira iyi umukozi w'Imana ugira irari kurusha n'abatari abakozi b'Imana irari ryawe urariyobewe ihamagara ryawe rya buri mwanya ngo ndapfuye ngo ngwino unyuze ibisoro urabiyobewe genda twaje abagabo Ese wa mugane ko mbona yarakumeze hora. Niyo mpamvu nyine wakibagiwe kakwisobye kakwisobye yarakomeje kumusota warangira ngo ndeko twamukuru nimero nuko mpamagaye murangira ngo nari kunyita ariko nari nyuma yumva iyo nimero nari nakweshyiraho ngo itungire komeje ko iriya nimero Mama Bibi umukobwa wawe buriya yarazize iki? yarazize uburaya bwe Ubuki? kutumva umwana utabwirwa yisha inyoni itaribwa bana b'iki gihe muranze murananiranye mureba ukuntu bibisha arimo kundaza rwanambi hejuru y'uburaya mwabana mwumvira ababyeyi niba umubyeyi akubwiye ngo reka uburaya umubyeyi arimo arareba ibizakubaho bibisha ntiyaragiye umuzungu ngo ubwo imodoka ngaho reba ahagaramye hariya mu bitaro nawe umbwirera amwanga kumva yanze no kubona wabwiye nuko batumva ndabwirije agacaro muze karebe muze kuhakunde mwari ariko mwemura turaho turakomeye twabonye bucya wari mwabonye bucya mwebwe natwe twabonye Imana ikingura mama oya bwakendeye Ese wahageze amahoro. oya nabonye nyaza ngo wagize ute ngo wabonye Nyaza oya ikinyarwanda nakigoretse nabonye nza amahoro oya vuga ukuntu wari uvuze mbere nabonye nyaza amahoro bro ni amahoro bro Ese nk'ubu ibibuno neza. ngiki Ibibuno nibyo. ngiki Ibibuno nibyo. nabyo Ngo yabonye aya. bazabizi bizi nibyo cyane ibyo Bamwitande. bizi yarebye Theo Garcias izina ry'Imana do cyangwa ni Theo ari harafu
ni Theo ari harafi Bitwa Biziyare bye. Ako rero iyi shooting irasengera. Biziyare. wabibonye nawe Irasengera pe. ngiye nagumye No mbibona nararongo. hoya Dore umugore wa Nyanguriyo. umugore wawe nuriye umugabo wanjye se ntabwo mpaye ntabwo nari muzi ese ubaye hoya nyine nagiye kijoro ariko nyine tuzabatumira mu minsi uvuga ngo wabaye igitegwajoro rero yanteye inda ntumbwire mbonye ngiye kwibyarira iwacu rero ndavuga ntishwi gusa nyine hari udufaranga nari mfite ndashaka gutuma dukoresha ubukwe ubu se urumva umeze ute kuba ufite umugabo ibyo turya n'ibyo bihaha ntumbwire ngiye kumuha n'amafaranga yo kunywa umugabo akora iki umugabo wanjye ni uwo kurya amafaranga yawe ubundi umugabo wanjye yahoze ari umupfubuzi noneho antera inda ariko ni inkuru mwiretse inkuru ndende tuzabikubwira ariko hari umugani baca ngo intumbi y'intare irutwa n'isazi nzima. Ako karusi ndibashe kukumva kuko uri kunsebya cyane ngo unyishurire inzungu ngo uri none sinaguha amafaranga yo kunywa Yewe. ntabwo tugiye gukora umukwe w'amafaranga yego nyine wowe uzi ndayica umujyi wikanira umugisha wundi ukariyibuye uzarya beto ndagusuzugura cyangwa kuvugurura ndagusuzugura cyangwa kuvugurura Ni sawa? ntabwo nzi ibyo tujya gukina mu bintu turamuga aratangira yinjiye hari aryamye Umwana n'iki ukora? yasaba ko umuntu abereye namubyara nkamusigaho abagore bakabarera umenye ko bambwiye ko mwita imana bamurera rwose mugabo wanjye yego daku ntabwo nkunda usibye no kugukunda naramukunda uruhande nzabukunda haba ku manywa haba nijoro waba uri muzima cyangwa se urwaye haba imvura igwa cyangwa izuba ari ryinshi nzabukunda nushaka n'abandi bagore uzabwira njye mbakuzanira Bano bajura ngiye kubafata. simuvuguru Director amaze kubona ariko bwira umujura yagiye kumufata. arembeje ngo ugiye gufata iki Ndaramamaga mba ko ngiye kumufata. ibyo numvaga uri kuvuga kuri telefone Ariko iyo bandamubwiye ngo gumaho ndaje ngufate. Musanga nuza turavugana. Ndabara ikiri umujura. Ndamufata mwambika ipingu umutwara. nanjye ubwo nicyo biri nese ko wabikubwiye Rwambwiye ndabwira gumaho murabajura muri kwiba ndaje mbafate. Ngo ngo tufate ndi cyane. Ngo sawa ngaho ngo nuza turavugana. Mutesi nabigisha ni munsi. Ba directors ngo ndaje mbafate. Ngo bamwe telefone ngo niyo uri kohereza amafaranga uri kwiba. Ndaje mbafate. Ngomba kubafata amazi. Ngiye kubakinga. bakubwiye gutyo niba bafata Wenda nose ndi haraho ngiye. Ndabafata ndaho nagiye. Ariko ningegera amana abantu. cyokoze reka nkubaze ngubu turetse kubeshya ubwiye umujura ngo uraza kumufata yaba agihari Yamufashe karahu. Oya nuko kugira ngo atakomeza kwiba. yumve kuri hafi ati bamvumbuye Sorry pastor. Karibumba nyine kutonganyiriza. Ugiuke cyane ntabwo gigiye. Ariko wari kuyaza atayica. Ugiuke cyane ntabwo gigiye. Kajya mu cyumba. Yewe ndazana igikapu kandi bitari igende. Uri tunduka inani. Uyu ni umutagusizi hano. Umemba mama wawe nta memba sibiterwa n'uyafite. Iyo waguze abagabo uramemba ntabwo ari mama wawe memba. Babara ujye mu cyumba. uri kuvugira njyewe uri kuvuga nanjye Bishi ndi kuvuga iki mama wawe yambwiye ngo abakiriya bawe bose nibagaruka hano babwire yuko udahari. None uraje witeretse aho nk'akavaze k'abana cyangwa akabibero k'abana. wait mama yavuze Mama wawe yavuze ngo muri iyi minsi kuko urwaye nta birakora.
abakiriya bawe nibajya baza njye mbabwira ko udahari. Mama wanjye. Mama wawe. Iryo tegeko yatanze Yego. mu nzu yanjye. Yego. Nishyura. Mwese njye ibyo ndabizi. Njyewe bagabo. Nyine guhaguruka ahubwo wowe ugenda utaza kumunukisha. Mama. Atanga itegeko nka boss. Ngo boss ahari. Babagabo bawe baza ab'abazungu, ab'ibikara, ab'abasaza, abatoya bose mubwire ko udahari ngo ntabwo urakiruka ngo gataguhuhura noneho genda. Nta kibazo nzanira sharijeri. Nayibuzana n'ubusa. Ni mu cyumba. Nuyizana. Shaka aho kunukisha ukanyirukanisha ku kazi wagiye mu cyumba kare ujya kurwarira cyangwa agatima kawe kongera karatera. In my house. Oya niba agiye kubuza. Niba agiye kugaruka. Mama ugiye kushaje uraza. Ariko se. Ariko ntabwo uyu makuru ushaka kuza kumufata ariko se. Nushaka kutunica. Ushaka gusubira mu kazi cyangwa nawe ukumbuye kuncenshi kungani. Niho mutamusaba ya story izaba kugira mu kazi akivamo gatumagutsa agatunga telefone ukamutwara. Cyekani tujya kwa Scott. Oya na Dasco. No sumutero wa Scott ko umukobwa wamufasha. Ntabwo yabishobora. Afise inyogoye. Afite inyogoye. Atetera umweru. Oya. Oya kundi ntabwo uri gusaba bari bafunze. Mu bintu byose twavuze ahise avuga. Sakije ni iki? Ane nawe urarwaye. Abundi njye nawe dupiki. Ntabwo ninda reka nigaragure mu kirimo n'umwe. Abigaragure. Ibintu birunga ari buryo waretse kubiteka. Yaretse kubigaragura. Sauna nashoje ntabwo yakujya muri umweru. Na Birara agomba kuba arimo. Reba hano mu bwana waraza. Ukanya wari agiyemo w'umuhondo ubona hagiyemo amabara. Magutekera iby'umweru. Uraze kuvuga ariko mwingira se ronda nagwigi. Ibivukira mpazangororera. Yitondesha abantu. Oya ariko urwagwa rwahiye. Uretse reka ubwize ukuri. Usibye ko nawe wagize amahirwe ugasaza uri umusirimu. Ushatse ko Israel kumera. Uri kuderanya n'umuvandimwe kazi. Ego umuvandimwe kazi ari umugabo. Munyumvire none. Warayesha. Niko ngo waciye mu miduha ngo ujya kuzana. Basi badukurire zira ntabwo twagiye dukore kwa Scott. Uyu wanshaka urangira nicyo kintu cy'ingenzi. Ariko baraguhamije mama. Mwihore ndaza kumwirukana. Oya se. Uwe nawe ngo we ntibagukunze. Gute kumwoherereza ngo wajyanye mama we. Ntacyo mfite umupasiteri unkunda. Bibi nako mama. Yewe. Reka. Umuntu wacometse phone yawe ntagira ngo kujyamwumva. Aho. Banza ni. Iri gukira. Nachomeka handi. Mutasi naze. Mutasi nande. Ubwe na mbere. Ingo Wake up in the morning. Ndacyambaye gutya se patro. Director komeze yambare gutya. Shaho uzajya ihindura cyane. Komeze gutya. Nshaka kukoraza gutya. Zimwe akabagira hamwe. Bakabeshya ngo umwami ngo yaraje ubundi najyaga mureba kuri televiziyo nkisetsa none sinone ndi guseka nkureba amaso kutaha telefone yawe nayihishe ni Vanessa bajya kujamana umushefu witwa niwe waje Arazinywa. Turabasha kumiye. uwo muryango wawe wose
cyose araryoha nyine wanze kuduhaho nanze kubaha kugira ngo udasinda ndavuga ahubwo se ndatsinda nsindishwa n'icyako sandiriye njyewe ntabwo ndibusinda ndazinywa umugambi ibigenge rero ngiye saa sita zageze oya nashoye utabeshye inyuma ndagira arimo amusaba ko yamuhereza ibisho bakavugana aramusobanurira aravugira kuri telefone ibyo ashaka ko amubwirira saa cyenda n'icyenda turatwaza ibyo dukina n'ibyo biragiye dukina ari ibuke arizana birari abazungu bagira ngo atabagura bose kandi nanjye nibyo nashaka ukomeza unoza who are you where are you come again kandi ntera umujinya ndagusohora mu nzu ndimo nkubaza ngo welcome who are you sir nutasubiza ngo mbyumve agusohora mu nzu shita bana kuzo kuvuga ngo jewe nta mikino ngira you get a bit confused ayo mucange all right let me go by the time you turn to go akubwira no icharas welcome sit welcome there welcome you go in go ugire uze umwicaze agira habone ko ibyo kuvuga ntago ari ukugende nuko umwicaze nase ndabamubya ngo who are you ushaka kambwira iki nyine ngushaka nyeri bya bintu toraguye hanze utazi icyo bisobanura ngira ngo hari wenda ugira ngo hari icyo bisobanura wonyine ngo hari yarakubwira ngo who are you arabati ndi Bilal sanguza hano kandi ukomeza kunsubira nakubaje none turarya ari ahangaha ko ndadashaka kugenda turabite ko dusanzwe tubiteka niba ari umushyitsi arya idasanzwe ahagiye ariko mutera usiko uzakora ishyano niba twiyemeje kugaburira abazungu shaka abazungu barya bakunda bitekereza nyine mu nawe kandi abakeneye kurya n'ibyo mu Rwanda kumva uko bimera ushaka kumutekera ibiryo akarya ibyo abonye yarangiza bikamugwa nabi uko ari we bafunga niwo uteka maremare ati none se wowe uteka hano mbese ko nteko ibyo mwahashye urumva nta kuzibanira kuko n'inyungu babihashye